nongeye kubasuhuza mbahe ikaze mwe mwese mukomeje gutega amatwi ikiganiro umuhoza ni ikiganiro tubagezaho buri wa kabiri saa 11 n'igice z'umugoroba aho twibanda ku ngingo zimwe na zimwe zibazahuzwa mu kinamicuru 8 ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba mwagiteguriwe n'umuryango Urunana Development Communication na Radio DC ku bufatanye na Ministeri y'ubuzima binyuze mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC ndugiye kukibagezaho ndi Irabizi Viviane. Ubushize twaganiye ku ihungabana ryose umugore utwite ndetse n'uwabyaye. Twabonye ko bitewe n'imihindagurikire y'umubiri wabo, ababyeyi bibasirwa n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, mu gihe batwite cyangwa nyuma yo kubyara. Twanabonye kandi ibimenyetso by'umubyeyi wagize ihungabana. Ndetse tunabona ko abakeneye kuvuzwa, ndetse akanitabwaho n'abagize umuryango. Niyo mpamvu uyu mugoroba tugiye kurebera hamwe uruhare rw'umugabo mu kurinda ihungabana umugore agira atwite cyangwa nyuma yo kubyara. Mbere ko twumva abaturage twaganiriye, reka twakire impuguke mu ndwara z'abari n'abategarugori Dr. David Mwesige atangira atubwira anatwibutsa ku ihungabana ryibasira abagore. Ubuzima bw'abagore iyo tuvuze ubuzima bwabo ntagari ubuzima bw'umubiri gusa, ariko n'ubuzima bwo mu mutwe nabwo ni ikintu gikomeye cyane. Ni ikintu gikomeye cyane kwita ku buzima bw'umubiri n'ubuzima bwo mu mutwe. Ntabwo umuntu bavuga ko arwaye ari uko arwaye umubiri gusa, buriya n'ubwonko no mu mutwe hagomba ko ari hazima. Iyo umudamu atwite hari ibintu bihinduka byinshi cyane mu mubiri we bitewe n'imisimburo. Urumva abatwite abafitemo umwana imbuto, hari ibintu byinshi bihinduka mu mubiri we. None iyo bijyanye no mu bwonko atangira kwibaza gutekereza ubuzima bwe, uburyo umwana we mu nda agomba kuba ameze, akanibaza n'ejo hazaza h'uwo mwana, none akumva ko ese azaba muzima. Atangira kwita ku mutekano w'umwana mu nda n'umutekano wiwe, ariko ibyo byose bari mu bwonko bwe. Wowe ushobora kumubona ameze neza asa neza, ariko ibyo bibaza impungenge, ibyo byinshi byo mu bwonko yibaza bishobora kumugiraho impact iri negative. Iyo abyibaje ntabona igisubizo. Noneho hari kenshi abana badamu bagira icyo bita depression cyangwa se kwigunga n'agahinda. Ako gahinda gakabije no kwigunga biterwa n'uko yibaza ubuzima bw'umwana uri mu nda cyangwa se ubuzima bwe. Ya mu by'ukuri iyo urebye ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ku mudamu utwite na nyuma yo kubyara, usanga kenshi abadamu benshi nk'umudamu umwe ku badamu batanu, tuvuge umudamu umwe ku badamu batanu abafite iyo ndwara yo mu mutwe yo kwigunga n'agahinda. Kenshi babona muri Afrika usanga kenshi umuganga umwe avura abarwayi tuvuge nk'igihumbi. Mu by'ukuri usanga turi abaganga bake, noneho ugasanga ntibyoroshye kwita kuri wa muntu ufite ako gahinda. Kandi na wa mubyeyi nawe ako gahinda no kwigunga bagafite, ariko akumva afitemo ipfunwe no kumva yuko agiye kurushya abantu, kubera ko atazi ko hari abantu bamukemura icyo kibazo, arabyihererana. Akabyihererana iyo atwite, ugasanga yabyaye umwana w'ibiro bike cyangwa se akabyara akaba n'umwana yavuka igihe kitaragera, kubera ko ntagabazi nta muntu afite wo kwegera. Niyo mpamvu ushobora no kwisanga ugiye mu baturage kubabaza ati agahinda no kwigunga murabizi ko bibaho mu muryango nyarwanda. Umuntu ashobora kuba ati simbizi, ntagabizi, kubera ko azi ko niyo umubyeyi yabigize agira ipfunwe cyangwa icyo bita stigma, kumva abantu bamubona ko ababwiye ko afite agahinda cyangwa se ibyo yibaza muri we ntagabashaka kubigaragaza, kuko nabigaragaza baramuseka, amva ko bidasanzwe ko ari ukurushya abantu, ariko ugasanga bigiye kugira impact ku mwana. Urumva ashobora no kuba yabona ko yari yateganyaga ko ashaka kubyara nk'umukobwa akabona afite umuhungu,
akabyibaza ho ya ntashaye kubigaragaza ko ari ikibazo muri we kuko ntafite umuganga yakwegera kuko kenshi iyo baje no kutureba usanga iyo baje sante du sante bisanga ari abarwayi tuvuge nka 30 ku munsi reka none twakira ababyeyi twaganiriye bo mu karere ka Ngororero nawo mu karere ka Muhanga baratubwira nabo icyo bazi kwihungana ryibasira abagore batwite cyangwa se babyaye ubundi mu buzima busanzwe nk'umubyeyi nshingiye ku mezi 9 mba naratwise umwana byonyine kumutwita ni impano ya mbere ishobora gutuma ukunda umwana impano ya kabiri ni ukumubyara ni ukuvuga ngo rero iyo wagize umugisha ukamubyara wakagombye kwitabwaho ukabona ibyo kurya ukabona n'igikoma ibyo bintu rero iyo utabibonye bikwangiza mu mutwe ukumva mbese ntiwishimiye kubyara impamvu ya mbere ishobora gutuma umubyeyi ahungabana icya mbere ni ukutitabwaho ntiyitabweho n'umuryango kuvuga ngo umugabo ntamwiteho icyo kintu gishobora gutuma agira ihungabana akanga n'umwana birumvikana noneho no kutakira ubuzima bayemo ashobora kubyara wenda kenye ibyo byose bigatuma atishimira umwana yabyaye umuntu yakwibaza ati se ubundi namenya gute ko umugore wanjye afite ihungabana ibyo bimenyetso kenshi nk'abatwumva umubyeyi yabyaye agomba kugira ibyishimo agomba kuganira agomba kwashaka konsa agomba kuganya n'abandi ariko ibonye umubyeyi atangiye gusa nk'aho ashobora kuba yarira ukabonarize ko umubyeyi ntashaka konsa akonsa umwana biramubangamira ngo aratoneka arababara ugasanga araceceka mukamuganiza mukabona ntagaganira neza ntimukabifate nk'aho ari ibintu bisanzwe ariko usanga wa mubyeyi nawe ashyiramo kwihangana atagora abantu ariko ni byiza ko mwebwe mwajya mbona nk'uwa umuntu ucecetse ubona ari kurira ubona akubwira ko ari kuribwa umutwe ubona nk'aho yigunze buryo umuntu wigunze n'ufite agahinda iyo umwegereye uramumenya hari n'udashaka gusurwa umuntu akaba yabyara ariko ntashake ko bamusura niba mumufite nko mu muryango ukabona yabyaye ariko ntagashaka abantu ko bamusura cyangwa akakubwiye ati simpari uwo muntu abatangiye kugira ibyo bimenyetso nubwo bimeze gutya ariko ngo hari imyitwarire y'umugabo ishobora gutera umugore w'ihungabana tukamukankomeje nyese ariko bujya hanini ahantu biva ku mutekano wo mu rugo niho usanga umuntu mbese atari kwibonamo neza buriya mu rugo nta mutekano guriyo nawe iyo wabyaye nyine wumva uri kwiyumvamo ko icyo ukeneye utarakibona niho amarira agava ubu ngubu rwose inahanga kuko nabibonye iyo umubyeyi yabyaye adafite nyirabukwe bumvikana bafite nyina hafi cyangwa agire barumunabe abenshi barirwariza ntibakobeye ubundi akenshi usanga abagabo benshi babataye usanga hari nubwo umugabo abyera umubyeyi ati ubundi sinashaka kongera kubyara noneho yamubyiye iryo jambo ryo rikanamukomeretsa hari icyo dokiteri asaba abagabo kumuba hafi biramwubaka kumugaruza icyizere cy'ubuzima bwe n'umwana ibyo ni byo tubura muri iyi minsi abantu babihugiye bafite akazi kenshi ngo abamukozi ngo aramfasha ngo oya wa mubyeyi akeneye kwitabwaho mu minsi ya mbere akimara kubya kuko yatitaweho ni kwa kundi uzamusanga ndira cyangwa se byabaye byinshi n'urugo cyangwa se rukaba mu urugo rwe rwasenyuka urwo ntirwubakwe neza kubera yuko ariko byatangiye Ushaho gusobanukirwa ibijyanye n'ubuzima kuri kiri kiganiro Umuhoza aba baturage baragenera bamwe mu bagabo ubutumwa birashoboka ko ashobora no kubyara umwana ufite ingingo zituzuye ariko ngiye nk'umugabo iyo mubaye hafi nkamwereka ko nta kibazo gihari kuko yaba ari impano y'Imana ashobora gukomera umutima kumva ko nta kibazo afite agakomeza ubuzima no kuva mu mubyeyi wabyaye yakagombye kuganirizwa agakundishwa na wa mwana ndetse naho hari ibyo atanafite ariko ukamwereka ko ibyo bitamutera kuja kure
nkanje rero umudamu wanje yabyaye gerageza gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo namurinde ni mirimo ivunanye mu gihe atarakomera. Umuntu wabyaye abakeneye kwitabwaho mese ubonye kwita iyo ubonye kwitaho ntuje muri ya mirimo uburwanyije yahungabanariza mu buzima bwawe. Umuntu wabyakeneye ko mugambo mubwira ati wakoze nk'umuntu wakoze nka kandi kazi kandi uramubwira uti vraiment merci wakoze wabyaye ibindi niba mufutanye nibyo mfa ariko yabyaye yakoze. Dr. Mwesige yavuze ko hari uruhara abaganga bagomba kugira mu mibereho myiza y'umugore wabyaye. Ese umugore iyo yabyaye muganga uretse kumuvura no kumwitaho hari ikindi yamufasha kubijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe? Usanga abaganga nabo bashaka kumufata nk'ari umuntu witeteje ngo ntazi gukarabya umwana ndetse n'uje gufata umwana. Ugasanga abaganga kuko nabo bitewe n'akazi kenshi bafite ntabwo bashobora kumenya ko iyi ndwara yo mu mutwe ikeneye kwitabwaho. Akumva niyamaze kubyaza umwana aravutse imwonse ariko ntiyumve ko indwara ihari ko wa mudamu niba umubyaje ntavuye ameze neza. Ariko ni byiza ko natwe abaganga bamenya yuko indwara yo mu mutwe akugahinda no kwigunga bigomba kumufasha, tugomba kubafasha. Ni byiza cyane ko muri iyi minsi n'umwana yavutse duhita tumuha umubyeyi nabyo bituma umubyeyi indwara yo kwigunga igabanuka cyane. Yani cyane ko harabisi na minisante bagize uruhare cyane cyane kuvuga ko umwana niba avutse uhita umuha umubyeyi. Kuko icyo kintu cyo kwegeza umwana akimara kuvuka bituma agahinda kaba gake cyane. Hari igihe umubyeyi atwita akatekereza ukutekereza akabona n'ibitotsi. Benshi hari n'igihe uganira n'abantu bakakubwira, hari abakubwira ati yabuze ibitotsi ariko kubura ibitotsi cyangwa se ntarye. Burya hari ukuntu abantu iyo batwite bagaragaza agahinda no kwigunga, arakubwira ati sinkirya sinkisinzira nabuze ibitotsi atwite. Iyo ushatse kujya uganira nawe umubaze ati mbwira, utangira kubona ari nk'indwara yagize agahinda. Asoza ikiganiro twagiranye, Dr. David aratanga inama y'icyakorwa mu kurwanya ihungabana rigaragara ku mugore watwite ndetse n'uwabyaye. Sosiyete yacu igomba kureba umubyeyi ko atwite atari ukumureba ku mubiri gusa, ariko akeneye gufashwa akagira sekirite cyangwa se akagira kumenya ko umwana we n'ubuzima bwe tugomba kumva hafi. Uyu ni umusozo w'ikiganiro twabagejejeho uyu munsi. Mugabo, umugore wawe aragukeneye mu gihe atwitera nyuma yo kubyara, kuko bitewe n'imihindagurikire y'umubiri wabo, ababyeyi bibasirwa n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe mu gihe batwite cyangwa nyuma yo kubyara. Ni ngombwa kumuba hafi ukamuganiriza mu gihe ubona hari impinduka yatangiye kugaragaza mu myitwarire ye. Wabona akomeje kutamera neza, ukihutira kumujyana kwa muganga. Dore bimwe mu bimenyetso bizakugaragariza ko umugore wawe afite ikibazo cyo mu mutwe atwite cyangwa nyuma yo kubyara. Ni ukwigunga, kutavuga, kutiyitaho uko bikwiriye, kwanga kwita ku mwana yabyaye harimo no kutamwonsa, kubura ibitotsi, gucika intege, kuvuga ibintu biterekeranye, kubona ibyo abandi batabona, gutakaza ubushobozi bwo gufata icyemezo, kugabanuka cyangwa kwiyongera bikabije k'ubushake bwo kurya no kunywa, kwiheba cyane, kurira nta mpamvu igaragara, kutigirira icyizere, kugira ibitekerezo byo kwica, kubura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'ibindi. Ikiganiro twabateguriye uyu munsi tugisubikiye aha, tukaba tubararikira kuzatega amatwi cy'ubutaha. Iki cyari ikiganiro Umuhoza, mwagejwe n'umuryango Urunana Development Communication na Radio DC ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima binyuze mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho, wahamagara cyangwa ukohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0781 52 35 45. Dusubikiye ikiganiro Umuhoza cy'uyu munsi, tubashimira kuba mwadukurikiye. Muramukeho, mwari kumwe nanjye Irabizi Viviane. Umuhoza.